Guerrero, habana bonero huko shimira ukwaya matora yitabiriwe baba twe abiya mamaje abaturage uko bitwaye muri uko kwiyamamaza kwacu ndetse n'ubuyobozi muri rusange n'itangazamakuru kutangira umwe mu bakandida batorwa yabarezi mwanya mukuru w'igihugu bagira ngo tubabaze n'icyizere dufite muri aya matora. Bon, icyizere ndumva ntarimo imitima y'abanyarwanda kuko n'abashaka guca urubanza abaturage bataratora sinzi aho bavana ubushobozi n'ubumenyi. Gusa rero nzi ko imigambi nagereje ku banyarwanda ahabye yanditse cyangwa uko nabisobanuriwe mu itangazamakuru ndumva njyewe mfite icyizere ko abaturage bazampa icyo nkwiye. Umuntu agomba kwitora uwo ashaka yatsinda yatsindwa kuko umuntu wese afite icyo ashyigikiye imigambi ya kanaka. Kumva rero yenda bizagenda bimenyerwa kuko nibwira ko uru rugamba tuzarukomeza rwa demokarasi tugakomeza gukangurira abantu kugira ubwisanzure mu bitekerezo byabo. Namurakoze. Sanga.